Saha yatubwiye ma hamagara akadage ameza ari n'igenda. Muhamagare n'usanzwe. Nta mayinite mfite bati. Muhamagare. Wapi? Ayaguhe. Ariko ubwo yarenzeho 100 ry'amayinite yanjye. Muhamagare murabivugana. Ari buyarenzeho. Ntabwo mbizi. Cyangwa ariko na tondere nguri nuriya somu. Namubonye. Wampamagaye ko ari wowe muziranye. We nshimi. Kwanza nshingutira ku igare. Wajya. Ni wowe boss. Abanyonzi mujya mushaka gukora n'ibintu Ni wowe mbere. bitandukanye. Jimmy, amakuru fresh. Ariko sinone wowe waza. Ni wowe witeze banana. Ubwo ni ibintu byawe. Baraza bagashaka kugukubita hasi nawe ukemera nkureba wajya ubona baza nkahita nkwereka akantu. Nipe pesa zangu nantu, nipe pesa zangu. Ariko abanyonzi b'iki gihe namwe. Ubwo se nyabuze mwana wamusubizayo? Njya nabi koko. Mpereza amafaranga yanjye mani va mu Njya nabi. Bari mpereza amafaranga yanjye. Hafi tuvuga neza. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Nipe pesa zangu. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Mbese bamvuze kurya nabi ni njyewe kugaburira nabi. Karimo nushaka karizo wari wamuzaniye wazakiriye ukajya ureka ibigambo byinshi. Ubundi abanyonzi None se ubundi reka nkwereke abantu ukuntu. b'abajama wowe None se- ibintu byawe ubikura. Barata sisika nibamara kukugira senze kuza duhite dukuramo. Bagera kukubaza. Navugaga nibamara kukwakira. Imirimo yanyu ha ijyanye ni ukugira ngo Genda mwana ugira ibyo nibarangiza Ibyawe ni ukugira kukwakira bati nibamara kumwakira. Ibinyonzi niko byabaye Imana. Kurya nabi ko wibuke mwana wibuke ndebe ko nabona umugenzi wa desa hano. Urukundo ni inshuti hano ikunda umugaragu w'inda inda nini ni uko yiha niko yasama ariko buriya ntihasamaka. Toto macho bavuzimye ibyo bintu niyumvire. Wowe bose wagize. Nangize amahirwe karagije ariko ubundi ariko uwo mbwiye ngo ahagarike ibyo bintu njye mbimene ubibone bijanjure ayo macuho nta soni. Ariko ubwo abana ba kera barahanwaga abo ubu ngo babaye aba leta ubu nakabaye nkurobora. Simuze uzanzengeza kugeza ryari wowe? Ariko reka nkubaze ni impamo koko ubu ngubu iyo uri kwireba n'ubwo rusatsi n'ubwo rutwe n'iki no kubuyera wumva uri umuntu. Simuze umusatsi kuri ku mutwe wanjye uri ku mutwe wawe. Ubundi wema wabuze 200 niba waragabuze se enda nguharurisha ugwembe hariya nararuguze. Umusatsi kuri mudidi. Mudidi wande Nta soni. Wande uri kunsebya. Ugusebye iki se? Umva rero nkubwire mwana niba ushaka kuba umwana mwiza muzima andagenda ubwo musatsi ngukure. Umwana mwiza se barabirya? Genda hariya mu ntuza mu gikari tuzanire ugwembe nkwereke. Muze ibi ngibi bikuraho. Ase genda. Mwatetse? Batetse ariko uko ngana uko njya mu nkono uraho wirirwa ubuyera. Simuze ibintu mbavuga ntabwo babyumvikana. Ubu nanjye ngo narabyaye yego. Njyewe nimba nagiye mu gitondo nkabasiga ahangaha gako bari hehe? Nsakuriza mwa ubu se wari we yaza mu kanya akakumbaza yari kukubona ko kimeze. Ariko reka nkubaze wumva uzabaho ukageza ryari ubwo uba uzaba umugabo? Kubera iki? Umuntu ungana uko n'umusatsi ungana uko uransebya n'impamo. Ubwo se ubwo ibyo ni ibiki uri Acabwa nawe ndakubwiye ngo ujya wumvira itegeko rya so. Ba so nabo baraseka. Bibiliya ivuga iki? Uze cecekera ubwo. Wumvire so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana iguha. Bitabaye ibyo ni impamo nzakuvuma. None umenya Bibiliya? Ntayimenya se. Kera Umenya narasengaga Bibiliya none. mwana utambona uko. Karo. Mva rero nkubwire. Karo reka maze nkubaze. Niba ushaka kubaho neza. Umenya Bibiliya ase Karo ibintu byo nkora ntabwo ubizi. Ibyo njya Cyo ngukora. kora we numanza ukihana kundira ibiryo kandi ukabeshya ngo Njyewe n'imbeba nkurira ibiryo? Ngo n'imbeba zabiriye. Ariko uwo munsi nzagutega akamasha. Mbabwire wa mwana rwose ni impamo za Mungu. Aka ngaka uraza akamenya neza. Hari akaririmbo Bruce Melody ubanza akaririmba ngo banza uyafunge, rero nze kukakwereka wayafunze, sibyo? Surprise be. Ndebe. Oya, uretse kureba agapfundikiye areka agatera amatsiko. Umva Yohana, nakuzaniye Primus, rero witonze kureba, ndabizi rwose ufite amatsiko menshi. Ntabwo yabura. Ariko be sha, ibintu birera utareba birera, ni nko ku mutima wanjye kabisa, iyo ugezeho mba numva. Aha, uretse uraje urebe uhora n'iki. Ntabwo nyizi. Nzi ko urimo urarebesha amaso y'umutima. Ngaho, one, two, three. Nari mbizi ko ubikunda, nari mbizi ko ubikunda yowe. Ngaho rero ugira vuba, umva. Ndabikunda pe. Ajya n'utu tuboro baravuga ngo ku buzima bwacu. Ubuzima bwacu, cheers. Sha ewana, nice be. Ngagira vuba rero, ndabona nishunga mba natamiye. Hasi ubwo uko umuntu utangiye kuzana ibintu bye nuza. Njye nari mbikumbuye, ngomba kwinywera. Aha, ibyo nata ngurubika nkagucura. Reba umusore wariye n'ugira imbaraga, ahubwo urebye nabi n'aka naka niyo ndi kukugira n'iki. Irindazi. Aha sha, aho warebesheje amaso y'umutima. Ntabwo nabireba. Sha rwose, aho urebesheje amaso y'umutima, ndabyemeye sha rwose. Ntabwo be kamubwire, ubu njyewe narabuze inda. Kutama. Nzagutuza mu mutima wanjye, wowe banza ubitunganye. Wowe fata ibi, nanjye ngafata. Njyewe nisamye, nari ntegereje ko uza wowe ngo ubanze ubikurikirane. Ntabwo bikora, fata ibi nanjye ndabyina. Ahubwo ujye ujya mu gituza, urumva, maze witurire mu mutima wawe. Umva, umuntu waza ugukora kereka n'ahari kariya kanyonzi buriya guhita nkahanyina. Umva, vuba vuba. Njyewe Ahubwo tugire vuba nsamo. Ndashaka gutaha aka kanya se, mama yahita abikora ibyo bintu. Ahubwo urimo uranyicisha amatsiko, reka mbanze numva. Nyine ndafata n'ibi ngibi nanjye ngafata. Uzi ko wagira ngo si njye wabitunganije buriya rero njyewe. Ariko numiwe. Uzi ko ni kugira ngo se njye nigiye hano hafi mu Buhinde, ntegereje ko uzaba, najyaga numva ibiciro ku maso ko ngiye kukubona vuba. Yana nkabona uri aha ngaha kwera, si ubundi urataha cyangwa urarara? Ndataha, ahubwo ndumva bampamagaye. Gusa aka kanya batangiye kuguhamagara. Ahubwo ndabona ari na mama umpamagaye. Wa mukecuru nawe rwose, ubu aka kanya kwera wese mwita bataza kuvuga ngo wamusuzuguye. Ntari bikamwitaba. Cyo mbabarira ugende ukureho ubwo musatsi, urumva? Muze. Ubundi za mbeba ndi buvugane nazo ntaho zizongera kukurira ibiryo. Abasitari, ujya wumva abasitari? Abaki? Ngenda kuba Diamond. Iki? Diamond. Muze, ndakwiyamye. Vuga cyane wa macinya. Wiki? Diamond. Neza urenda kuba idayimoni ngo rikora iki? Ariko ngo mana ni ibiki? Mubwiye Diamond. Ugize umusatsi, ugize kuba idayimoni, noneho ubaye. Aho garo. Gusaza no gusahurwa. Tubireke. Nagutumye kugenda hariya ku gikari tukanzanira urwembe, wumva nawe. Ihorere, gusaza no gusahurwa. Ni ugusahurwa nyine, ntasahurwa ashashe kera ntimba nkwikoreye nkakudunda hasi wa matungo we, ubwo musatsi nkagogosha ngo uhagaze ku gikari. Wa musaza wagiye kurasa yo kuduha ikimasa cyo gukwa wa mukobwa. Uretse akoreza uraho uri kunsuzugura ku karimo sinkubona. Ubu nsigaye nituma mu nzu, nkituma mu gikoni, nkituma kuvoma. Wagiye kwituma muri toilette, tukajya kwituma mu nzu. We oya, nawe mbwira, nituma amazi, nitume mu nzu, nurangiza ngo ujye ngo kugushakira inka yo gupfa. Se muze, amagambo yawe nawe atangiye kujya. Mbere. Ntabwo uko bihari n'igenda. Ibiryo. Ajya agenda. Ugatangira ugasakuza. Buruki niwe mutwicira nyine. Ubu mba ntari umusore nk'abandi? Hmm? Karemera ntitwavukiye rimwe, ubona ukuntu ari umusore, aho njye mbakanuriye amaso muri mu maburushete ngo mushaka kuba idayimoni. Uzabyicuza, ariko uzabyicuza, uzabyicuza shahu. Yumbabaza, ariko nawe uzashyira ubyare bajya bagukora nk'ibyo bankora. Wabura umunwa ukagenda. Nk'ibyo unkora. Wabura umunwa. Oya, uzabyara byihorere sha. Kuba hano. Mana, ubu koko amatuho, mana yanjye, sha genda. Agako. Ugendere rwiza. Mushenzi wagiye. Koko. Si mwana abantu biyigwamo. Waba warahaharuye na kera kose bamakinyaga. Nibwo hari umusaza ari kunsakuriza. Nibwo hari umusaza ari kunsakuriza. Nese uraza ajyane. Genda uce kwa ntuza kwa mukobwa kumubwira guhereza ikiro cy'ibirayi. Mwana njye ntabwo ibya mpa ntabwo bindeba. Wowe ugira vuba uze wundi tu. Turebe ko twajya mu nyubako tukirira. Sawa. Uriya abantu.